Ndakubwira ibibazo mfite mu rugo rwanjye, harimo no kuba ntakirongorwa kubera wowe, warangiza ukazana ngo unywe, ngo unywe, ngo unywe. Mbaye ikibazo. Ubu se nkubuza kurongorwa gute? Ninjira mu cyumba cyawe nkahagarara kugira ngo batakurongora. Ako se kankubaza, waba ukinjira mu cyumba umuntu akaguteye ibibazo ngo musaza wawe ngo ibiki n'ibiki, ngo ibiki n'ibiki, niba uri muri iyo mood y'icyo gikorwa urumva waba ukiyirimo. Wajya umubwira akabivuga nyuma amaze gukora ibyo akora. Uri kungira inama se y'ibyo ngomba kubwira? Ewe, siko zuba ntibishoboka. Ibishyimbo ibiro 50 nazanye ejo bundi cyaka ni izina ry'Imana, reka mbabwize ukuri, umva nagorwa yasuwe, ntabwo bishoboka. Ntuzi, ndibaza uyu mugore afite urundi rugo ahahira. Uzi ko nshogoza nshobora kuba ntunze ingo ebyiri ntabizi? Ibyo ntabwo bishoboka. Icyumweru kimwe ibiro 50 nkabanga nta n'ibiro 3 birimo. Mukubitwa n'inkuba afite urundi rugo abishyira, afite abandi bagabo. Bajyaga babimbwira bakabimbwira, ariko ni iki mba ntakoze muri ubu? Amata azira ku gihe, amafiriti ararya kiriya kitu, ariko yarangiza ntasha akansubiza inyuma mu iterambere. Ni iki nshobora gukora? Ni iki numva, ni iki nakora kugira ngo tubane neza mu mahoro? Ibintu biri kumbaho ntabwo ndabisobanukirwa, ntabwo ndiyakira muri ubu buzima bwanjye ngo sinzi niba ari urugo mfite, sinzi niba umuntu dufitanye gahunda yo kubaka, sinzi niba ari Nyabingi yaje muri uru rugo, ubu biranyobeye. Gusa muhamagare kanze nkwereke. Kanoto nkwiyanurire ndamuzi. Ubwo bimeze gutya reka mpindure imipango, njye mbibara buri kimwe cyose muri urugo kije mbibare. Isabune mugerere, isukari mugerere, ibijumba mugerere, n'ibishyimbo mbibare, kuko ndabona nta gahunda afite kugira ngo twubake dusazane tugire icyo tugeraho. Afite izindi gahunda, ashobora kuba arimo arubaka nk'iwabo kadasitere, njye ndaho nasamye nzi ngo umugore ngo ndi gufatanya nawe. Ibishyimbo ni ukuri kw'Imana, arabizi ukuntu ibyo kurya byabuze, arabizi ukuntu ibishyimbo muri iyi minsi ari nk'ibishyimbo, abantu bose bagashukura ngo utetse iki, utetse iki. Abatwite inda zikenda kuvamo bitewe n'igishyimbo. Igishyimbo ni nk'inyama muri iyi minsi. Gusa aragira ngo twubake, aragira ngo dufatanye iterambere. Cyane ukundya nsoroma, nsoroma, nsoroma. Kamugerere ninjira gutya amashyi wabibarara. Ati bibaze byanyorohera ko n'amashyi ashobora guhita afite abandi cyakaba. Ariko ni igitekerezo. Ibi ni ibiro 2, arabiteka uyu ejo, biteka ejo, kuko ejo bundi ubwo umunsi mukuru ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu ateka ibindi, ku cyumweru, ku wa mbere, ku wa mbere nateka ibindi nzaba nkomfirimye neza ko ako gasore gahari yirirwa ashyira ibintu. Ibi ngibi nze mbyano ibyo kwabyo, kandi ngiye kujya mwihorera ntamenye ko nabibara n'icyamuzanye muri uru rugo. Ubwo ahubwo njye agiye gutuma amenya nk'uriya mwana, nzajya kumupimisha DNA, kuko umugore umeze gutya nta kuri yaba afite. Kanza n'umufuka. Cyita umugere.